escalier. Eh, vamos seguir, güey. Eso. Sawa, sawa. Ako humba we hari je wakemera mbere yanje maze. Wowe, na bunzi. Sibyo. Wowe. Eh, na bunzi. Ah, na izanye. Yamwe yanza kidasobanya bitayi na ite gigi. Wowe si unaji safi. Ango nyene akakomera. Wowe si uzana mi. Ya na akoje. Na akoje ni kukuvuga cyane. Apa yo. Na wanzo menye no kuvuga. Na menye. Na wimza. Wowe. Wa musega. Nyine bibaho. Ubyumva neza. Naho ubutara yamaze no sarama nawe yishye. Nose kwiteza abantu kurenze uko kujya gutega ku muhanda nuko. Nyine nakundire kunsobanura. Nakunda ubwo ikibazo. Ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu mu mudugudu wa Mahoro mu kagari ka Mahoro mu murenge wa Muhima aho uyu musore witwa Manka yararimo gukina karasisi n'uyu mukobwa wamushinjaga ko baryamanye akamwambura ibihumbi bitanu bavuganye dore kubwo twahageraga twasanze rugeretse hasi hejuru ariko barimo kwiruka mu muhanda Manka arimo kwirukanka n'uyu mukobwa rucigati inkamba z'amabuye mu ntoki nawe afite icupa rya rakijini yashakaga kumukubita impamvu za yamakimbirane ese zabarizi uyu mugore wahabwa urw'amenyo n'abaturage umvuka bitangaza uyu musore twatwumvikanye ibihumbi bitanu ituro komita ntaha nyine arangije amfatira inyundo amafaranga aranyaka ku ngufu ari nabwo yaje anyirukana hano mu muhanda ashaka kunyica nawe wabibonye ngo rero icyo nsaba ngiye nuko mwanyishyuriza akama amafaranga yanjye yenkigendera nta kindi kintu mukeneyeho aravuga ko ngo warushatse kumwe ibihumbi 30 ngo niyo mpamvu mu rwanya oya arabeshe arabeshe kuko nibyo 30 ngiye nago nari nabibonye ibihumbi 5 nibyo yari yampaye arangije arongera arabinyambura amfatira inyondo mbonye agiye kunyikira mu nzu ndavuga nirekanya musubize wenda dusirere hanze n'abantu bose babireba akatanyiciye mu nzu nibwo bwenge nageze igituma nkukora no kubera ubuzima bubi umugabo yambyaje abana batanu arangije arabansigana ubu tuvugana nta kazi ngira na diplome ngira ntaki uku nyine niko mbayeho iyo mbonye umugabo nk'amafaranga mpahira abana banjye bakarya umwana wanjye mukuru afite imyaka 19 uwa kabiri afite imyaka 18 uwa gatatu afite imyaka 10 mwibuka kwikingira mu gihe muri icyo gikorwa na prudence zirahari hariya izo yakoresheje neza atakoresheje kuko nari nzifite ari prudence 3 njye ntabwo nabura kwikingira kuko ashobora no kuntera indi nda kuko imyaka wenda 40 ifite ntabwo ndava mu gihe cyo kuba ntatwita ziri hariya mu cyumba cye njye ubwanjye njye wazizaniye kuko ntabwo ngishaka kubyara kuko abana nabyaye abana batanu mfite nabyaranye n'umugabo akaba ntanu nta muntu n'umwe mfite ubamfasha nta n'akazi ngira ni njyewe ubarera ku buzima bubi mvamo ubwo uyu musore araba atakwishyuye biragenda bite nta mutekano ndi bumuye ubwo nanjye ndababaye agize kuba andepinze amfashe ku ngufu ni nko ku ngufu it's okay ntabwo ari ku ngufu kuko yanyishyuye arangije arongera arayanyaka amfatiraho inyondo niyo mpamvu nayamushubije kuko iyo atayimfatiraho nta n'ubwo mba nayamushubije yanankomerekeje nawe urabibona turaho yankomerekeje nta mutekano ndi bumuhe nibashaka banjyane na Disney kuko nanjye ndababaye umuntu ageze kunyambura amafaranga ya mpunzi ageze no kunkomeretsa ntabwo biri bubeho ibihumbi bitanu yari yayampaye andongora ituro arangije araniga arayanyambura n'amenyo yandi yahanga anzanira n'inyundo arayifite haramo nimuyiburamo mumenye ko mbeshya urumva ajya kunkubita ibintu ndavuga ati fata amafaranga yawe kuri ubu icyifuzo cyawe ni ikihe ubu icyifuzo cyawe ni iki icyifuzo cyanjye ni uko yampereza amafaranga yanjye nkagenda kuko nanjye mba naje guhahira abana banjye urumva ntabwo mba naraye ngenda ijoro ko nishimye ese mugari ntabwo usaba fagitire nta n'ubwo ndi na nyina
ku ruhande rwa Manka wari wambaye ubusa muri buri yirinze kugira icyo atangariza itangazamakuru ariko bamwe mu baturage bamuha urw'amenyo bagira bati areko rwo urubaho nuratakukora ibyashaka afite Arubu ngo kwabuzwirimbe. Arata urumuntu mukuru bibahize nabi kandi nzongera kugira hanga. Ntabwo iki? Bibaho no sa kugira ngo umuntu ubwiruramo. Ntabwo yaranye na musero ndi mwese mwaryoheje. Nahzari inkubiri. Niba yikira mu kwai. Ntabwo iki? Sawa. Eh, nawe urinde neza. Kandi mushobora kwa. Nanjye ndakubuza amahoro nawe uri buryame. Mama mwibagiye yuko bwake mwabikoze byiza mwibagiye yuko bwake ariko nawe nyine nyine bibaho ko nateye muri iki gipangu cyangwa ntere nyine aho wateye naho basi birashoboka naho nayo birashoboka nyine hari cyahanze nyine ndumva nyine birashoboka ariko mwikwiha abantu nose murabona mutaba ariko nta rondo riba ye nashize amanego turatuye nk'abahurira ariko ibi nago uri mu nzira ngo ubure kubidisturbing aho ngo ubure kubikurikirana Bigenze bite? Ubwo buramu ndugo ndavuga ngo tugende. Nago wagende ibintu utabonye ikintu bimeze nakazi umuntu yagasubika. Mhm. Kubera iki wagasubika? Ukabanza ukumva ikintu ibintu bimeze nawe ukazareka ikintu zitwara mu bintu nawe byakubaye. Uyu musore yitwa nde? Ra musore. Ra musore bamwita Manka. Ariko ngo yarongoye ndahera yambura tubonye amugurukana n'amacupa mu muhanda. Byari bitangaje ariko we ari kuvuga yuko yamwishyuye. Ni kari ko wari kuvuga ati ngiyewe umuntu twavuganye namwishyuye. Ahubwo ikibazo niko yashatse kunjyanira yandi nari nsigaranye. Ati nibyo twapfuye. Ati munyamwatsi none ari gushaka kumbwira ibintu byinshi. Ariko ngo hano n'ubusanzwe ndaya ziteza umutekano muke. Ndanje nanjye nimanyuze nambuka bibaho na ahantu hose bibaho. Birakwiye ko indaya waguze indaya yambura se? Ntabwo bikwiye ariko nanone hari igihe umwishyura bikaba ngombwa yuko ashaka kukujyana n'ibindi yakubonanye ukamubwira ati ibyo n'ubundi ibyo nakoze ntabwo nashimye n'ubundi gendere nanjye genda nta kintu nanjye wenda ashobora kuba yakishije ariko ku ruhare rwe ashobora kuba avuga ati ngiye ibyo nakoze ni ukuri n'uyu nawe akavuga ati sinakosheje nicyo kibazo mpageze iyi ndaya iri gusiranura mugabo uramugabo ari kuvuga ngo arayijyanye ngo igeze iwe ngarayishyura mu kwishyura nibwo akuyemo amafaranga iyi ndaya yifuza amafaranga menshi amahoro ntamuhaye amafaranga aho n'umugore yigendera ndumva nta kintu nabivuga aha haje kugera umukuru w'uyu mudugudu w'amahoro ajya mu rugo kwa Manka amusaba amafaranga 500 uyu mugore yamushinjaga ko yamwambuye araza amusanga mu muhanda arayamuha nakamwenye umwenye ku munwa ashimira ubuyobozi bita abana batanu umugabo yantanye nanjye ntago nishimye akazi ngira bayeho nabi nyine kubuze ariko nanjye iyo umuntu anyambuye namwiyambariye n'ubusa urumva wenda kugira mbone ko abana banjye baramuka baca umugani mu kinyarwanda ngo ugaramira umwanzi umwana akaramuka ni make se ko hariho n'ubukene oya no hariho ubukene muri hariho ubukene muri iyi minsi aya ngaha hasasa cyane rwose nta n'ikibazo ufite rwose na leta iranzi ko ndi oya nta kibazo byose bitwaye nta n'ikibazo ngaya nibyo ubyakirute kuba wishyurijwe ye murakoze rwose imana ibaho umugisha iyo abana banjye babwirirwa ntago nari kwishyira ahubwo yaba n'abayobozi bose babagaho nkaho reba ukuntu tuje natwe batubyukije nabi dute mani bamera umugisha n'ikindi gihe nongeye no kubabona rwose nabashimira murakoze ubuyobozi bw'uyu mudugudu nubwo bwirinze kugira icyo butangaza kuri mikoro ndetse na kamera za BTN TV bavuga ko ikibazo cy'umutekano muke muri aka gace ngo utari usanzwe uhagaragara ndetse bavuga ko hari ingamba zigiye gufatwa mu rwego rwo guca ubusinzi n'ikibazo cy'ubwiyongere bw'indaya zikomeje kuhagaragara no guteza umutekano muke BTN TV mu mudugudu w'amahoro mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndinda Hiro Valensi Pap. Apo ugende wongere umuheri. Ndio nabo. Ah, baka. Dukoswe na nyara yana ubu. Ndio rega gatusa cyane. Kaza le cyane mabera. Kipari ni musore. Ariko ngano ijarye kwa nibu.
Nu am mai văzut.